Nyagasani Yesu nabane namwe. Inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Yohani. Muri cyo gihe Yesu abwira Abayahudi ati ndamutse ari njye uhamya ibinyerekeyeho icyemezo cyanjye nticyaba ari cy'ukuri. Hariho undi uhamya ibyanjye kandi nzi ko ibyo ahamya binyerekeyeho ari ukuri. Mwebwe mwatumye kuri Yohani maze abaha ubuhamya bw'ukuri. Njye sinkeneye umuntu uhamya ibinyerekeyeho, ahubwo ibyo bivugiye kugira ngo mukire. Yohani yari itara ryaka kandi rimurika maze muhimbazwa n'urumuri rwe mu gihe gito. Njye mfite icyemezo kiruta icya Yohani, kuko ibikorwa Data yampaye gukora ari byo nkora, kubirangiza akaba ari byo bihamya ko Data yantumye. Kandi Data wantumye ni ubwe uhamya ibyanjye. Ntimwigeze kumva ijwi rye kandi ntimwigeze mubona n'uko asa. Byongeye n'ijambo rye ntiribarimo, kuko mutemera uwantumye, uwo yatumye. Mushakashakira mu byanditswe mwibwira ko ariho muzasanga ubugingo bw'iteka, nyamara nibyo bihamya ibinyerekeyeho, ariko mwanga kunsanga ngo mugire ubugingo. Ikuzo ryanjye sindikesha abantu, ahubwo mwe ndabazi. Nta rukundo rw'Imana mwifitemo. Njye naje mu izina rya Data maze ntimwanyakira, ariko nihagira undi uza ku giti cye muzamwakira. Mwashobora mute kwemera kandi buri wese amaranira guhabwa ikuzo na mugenzi we, mudashaka ikuzo muhabwa n'Imana yonyine? Ntimugire ngo ni njye uzabarega kuri Data. Uzabarega ni Musa, kandi ariwe mwiringiye. Iyaba mwemeraga Musa, nanjye mwanyemeye, kuko yanditse ibinyerekeyeho. Niba rero mutemera ibyo yanditse, mwakwemera mute amagambo yanjye? Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, dusangiye ukwemera Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo akuzwe. Yesu yavuze ngo ndagusingiza Nyagasani, kuko ibyo wabihishe abanyabwenge n'abahanga ubihishurira bariya baciye bugufi. Kumenya Yesu, kumenya ubutatu butagatifu, kunga ubumwe n'ubutatu butagatifu n'Imana no kwibana na Roho Mutagatifu, bisaba ukwicisha bugufi no koroshya, kandi kenshi turabibura. Mwumvise mu isomo rya mbere ukuntu mu gitabo cy'Imuka Misiri abana ba Isiraheli Musa yatinutseho gatoya, batangira kujya mu bigirwamana bikorera ikimasa. Bavuga ko aricyo cyavanye mu gihugu cya Misiri. Bibagirwa inyanja itukura yabambukije, bibagirwa manu yabagaburiye mu butayu, bibagirwa amazi yavuye mu rutare banyoye, batangira gusenga ikimasa. Musa ahaba intwari cyane. Musa atakambira abana ba Isiraheli. Ari naho twese nk'abantu tugomba gutakambira abavandimwe, aho kujya ngo twitandukanye nabo. Ko Musa ari kwitandukanya nabo, kuko icyo cyaha ntabwo yari agisangiye, kandi umuntu yavuye mu cyaha ni gatozi. Ariko we yabaye nk'umufatanyacyaha, kandi nta cyaha yakoze, kuko Uhoraho yarambwiye ati noneho bariya abantu bararambiranye, bariya abantu bafite ijosi rishingaraye, noneho nzakora indi hanga ari wowe mpereyeho. Musa arabyanga. Musa yemera kugumana
kugumana n'abavandimwe be uhoraho yari yamuhaye kuyobora icyo kintu n'ubu papa Francisco akunda kutwibutsa twebwe abashumba akaba ati umushumba ntabwo agomba kwitandukanya n'intama uko zimeze kose hari naho havuga ko kw'abashumba barakwiye guhumura kugira impumuro y'intama zabo kugira impumuro zabo ntabwo bivuga ngo tujye kugira ibyaha ariko kuba hafi y'intama kugeza aho uhumuye nk'intama zawe abashumba bahumura ibisogororo natwe twadukwiye kuba hafi tutabahunze cyane tutihungije bariya tudahunze bariya baciye bugufi na bariya basuzuguritse kugeza aho umenye ibyabo no guhumura guhumura nkabo abatagatifu benshi aho hantu barahacengeye mutagatifu Francisco yasizi rwose asaba nyagasani kugira ngo yicare ku meza y'abanyabyaha natwe tugomba kubisaba kugira ngo twe kwitandukanya n'abandi ni dusabira abanyabyaha natwe ntitwivanemo kuko natwe turi umuryango umwe kandi ntabwo azadukiza asize abandi kwitandukanya n'abandi ntabwo abasabira utari hamwe nabo udashyize hamwe nabo ivanjiri rero nayo ikomeje kutwibutsa ko dushobora kwibeshya mu by'Imana dushobora kwibeshya tukajya kure ariko cyane nyagasani turabizi kuko mutagatifu Augustine yavuze ko abiyoroshya n'abacisha bugufi Uhoraho arabasanga kandi akabiyereka ariko abibone abagendera kure gusa isezerano rya kera ryose nta wundi ryasobanuraga nta wundi ryagaragazaga ijambo wigize umuntu isezerano rya kera rifatanye n'isezerano rishya kandi nta wundi uvugwa ni Yesu Kristo waje kuducungura jambo wigize umuntu ati mwe murashaka mukagenda mugasoma ariko ntacyo muzakuramo kuko nta n'urukundo mwifitemo noneho atari n'ibyo gusa mufite n'ijosi rishingaraye ntimushaka kuyoboka ntimushaka no kuyoborwa ijosi rishingaraye buriya bisaba nabyo bisobanuro kuko Yesu yabwiraga abantu b'abahinzi bahingisha ibimasa bafataga ibimasa bibiri iyo tekinike iracyariho bagashyiraho igiti bumva ko ikimasa cyagombaga koroshya kugira ngo cyemere ko bakizirika noneho kuri ibyo biti bibiri akariho bazirika isuka amasuka agenda ahinga ibimasa rero bimwe byarumviraga bigakora ibyo shebuja ashaka ibindi bigatana bikagorana aribyo rero kugira ijosi rishingaraye Yesu yagereranya ari Musa ari bagereranya nyine ko umwe mufite ijosi rishingaraye mugoranye kuyobora no kuyoboka dusabe rero mu gitambo cy'Ukaristiya kugira ngo ducishe bugufi tube muri abo bafite urukundo abo bafite ijosi ryemera kuyoboka no kuyoborwa kugira ngo tuzagire pasika y'ibyishimo nyagasani azatwigaragarize nyagasani atugaragarize ikuzo rye nyagasani atwereke uruhanga rwe maze dushobore guhinduka mu kwezi kwa gatatu mutagatifu Yosefu yaraduherekeje n'ubundi asanzwe aduherekeza kandi azaduherekeza ariko by'umwihariko mu kwezi kwa gatatu twaramwiyambaje nk'ukwezi kwe bamuhaye kiliziya yamuragije kugira ngo atuyobore atube hafi nashaka kurangiza inyigisho ntura mutagatifu Yosefu rya sengesho papa Francisco yaduhaye rigira riti turakuramutsa umurinzi w'umucunguzi wacu umugabo w'umubyeyi wacu Bikira Mariya
waragijwe umwana w'Imana umwizerwa umubyeyi Bikira Mariya hamwe nawe Yesu yakiriye yigize umuntu umuhire Yosefu natwe tubera umubyeyi dusabira inema impuhwe no gukomera kandi uturinde ikibi cyose amen.